ubu ino bintu bizagarukira. Sinzazana umugore bigenze bite? Afande Manyanga, ndi Manyanga koko. Abana nirwa mbabeshya. Babona mbazana hano nyine bakagira ngo ni iwanjye. Ngaho Emeline, Aline, na Korodine. Ubu bazi ngo bafite zabashe. Hatari. Afande Manyanga, ndi Manyanga koko. Kuba maze kuba benshi. Emeline, Korodine, Aline, na Chantari. Emeline inshuro zingahe? Umunani. Emeline, Korodine, Aline, Chantari. Abagabo bararongora kabisa. Nka Emeline koko. Inshuro imwe, inshuro ebyiri, inshuro eshatu, inshuro enye, inshuro umunani. Ni nyinshi. Yewe ndumva zishika no mu icumi. Nono Olive wo mu cyaro nono. Bazi bafite zabashe. Afande Manyanga we. Ase. Uriya mwana wo ari no kwa Gitifu. Imyaka we ntayujuje. Asamfunga. Ariko Afande Manyanga. Ntago ari bake nariye. Nawe nzamurya. Nuko ariko se ni Gitifu. Ariko se azanyica. Ariko ntacyo nzamurya. Ntago nzamureka. Ase uriva mu cyaro we. Namutangiye afite ingasi 16. Aza nawe yari yuzuye 15. Hasko kangaka gafite 17. Uyu ni mukuru. Ariko Afande Manyanga. Umunsi bamfashe sinzi ibyo nzasobanura. Bazantwara amaguru adakora hasi. Ariko ntacyo. Abo nahekenye si bake. Nawe ndamuhekenye. Abo ndi Gitifu naza. Wese ubundi aroroshye soko. Ntacyo. Afande Manyanga nzaba mbisobanura nyuma rwose. Ariko nubwo nihagazeho. Nubwo nihagazeho kabisa. Nubwo nihagazeho nzaseho. Ariko ntacyo. Aya. Ntacyo. Nzabikora. Nzabikora kabisa. Ariko. Undi bintu nabiretse. Bisangiza kuki? Ati ikintu nafatiye umwanzuro sinzajya nkireka. Reka mbikore byose ni iby'isi. Ariko ubundi ababyeyi b'abana bajya babaganiriza. Ngaho babiziritse utubuno. Niba bajya banzitse. Ariko ubundi basohoka mu nzu babareba buriya. Ababyeyi b'iki gihe nabo byose nibo babitera. Noneho ngaho isaha ya 7 yigeze cyangwa 7. Njya kubona abona bari kumpamagara. Ariko ubundi sinjye uba wabahamagaye. Reka bajye banyizanira. Ariko n'ababyeyi babo b'iki gihe barabatererana. Ngaho ababyeyi b'iki gihe batazasambiri. Ntabwo babaza abana b'ahantu biriwe. Gusa ntacyo bajye banyizanira nta kundi. Ariko mu rusengero nabo banza batangiye kunkeka. Tangiye kunyeka. Aho umuyobozi wakora arasigaye agenzura ukuntu. Ni hatari. Sinzi kabisa. Ariko umunsi bamvumbuye. Bazamurwa amenyo kabisa. Ariko nta kundi. Ariko umunsi bamvumbuye. Nibamvumbura. Nzahindura ideni njyewe. Ubundi navutse inzika riri ngiri nzajyamo. Umuntu ajya mu idini ashaka. Ariko ntabwo byoroshye. Mfite abantu tuziranye n'inshuti.
beremo n'abana banyemera bazi ngo ndi umwana mwiza ariko ntacyo amabese ko nyakora ntacyo ndatambuka kabona abamama bose bari kundeba abana ariko abamama baza baramvumbuye ariko noneho nibamvumbura zabigenza gutera ariko wiki ndikeka ariko nakundi ubundi mfite ubwoba bw'ubusa ntacyo nzaba ntacyo nzaba ndibutse karamfero ku gisenyi namugushije 100,000 ngo yanaguze n'imodoka siko yanabyibagiwe utse yarabimbwiye n'injoro ibihumbi 100 yemeye kunguza ntabwo ari byo nzemera nzamusaba 300 azanyongera andi 200 n'imodoka ya zayinisa nzamubwira ko abantu ngiye gutwara mu bukwe mubwiye ko ngiye kurya umwana ndabizi yanankubitawe nta mikino ubundi agakobwa ngo ni sanda ibintu kigize noneho uzemera tu uzemera ndabizi arayimpa ahubwo reka ejo nangire nitegure dore ubu ngubu ari muri business ze muri ino minsi ntabwo ari kuboneka ariko ejo nzajyayo umuteguzi nzajyayo kabisa ubundi ibyo yigeze noneho azambona asi zaza nayiparitse hariya tanyifunga nzasanga yaraguze nka vewiti buriya nubwo atigeze ayimbwira ubundi umwana mwemeze azi ngo ni yanjye byahe nayitiriye nta n'ipine ngira uriya nzamurya tu ndarahiye ntazananira nzamurya